Yes, reka tukigarukira mu kiganiro cyacu ni Riganani Avenue 387 twababwiye yuko turi bugaruke twabaye batatu kandi koko nibyo nago tukubeshya ariko nango njya nakira abasore kuko nago ari ibintu byanjye Hey Nice shot so akwari njuberwa no kwakira abasore Imana niyo bitsindiye. Aha. Data nuko ejo namuretse akakira ibyuki. Niyo mpamvu uyu munsi ngo yampariye. Ariko ntaribe kaduhite duha ikaze umusore dufite hano kwirigara. Turi muhaye. Ariko mwe nago muri ari. Noneho nkibisanzwe amabwiriza n'amategeko birubahirizwa. Ariko iyo tuvuze amategeko ntugira ubwoba. Humura. Aroroshye. Utagira ngo ni nka yandi. Nitwe abantu tugira amategeko atagira itegeko nshinga. Ariko kugira ngo uhabwe ikaze hano ubanza kwemeza bari abantu bari hari ya panatwe. Bari iyi. Sinzi ikintu giye gushaka ukora ufite impano zingahe? Impano zigera muri 14. 14. Ifatika ni ingi yanzanya. None. Izindi zirawo ni rogerojo. Izindi ni mu rugo. Izindi oya. Anebutse iyo mpano aka yaduhemukiye baduhemukiye hano ni kwirigara nizo zo mu rugo wazi ukazi hakorera amufite bare ya basket wari buzuyitwaje wenda ukadi ntago twari tuzi ko ufite iyo mpano ya basket byibuze ukadiribura hano ugakomanikira ariya ikintu ugakubita na denke ok ariko ntaribi koresha ikoroheye Yo baby dore icyo kunywa ni mo nanjye girl so please baby come with me ni wowe nanjye girl niba ushaka bend over baby bend over niba ushaka bend over baby bend over kuko ndabibona wafashwe ndashaka magnifique Uri romantike, girl. Ndashaka magnifique. Ubundi tuhatwike. So baby, underrest me. Dore ngo haye permission. Yaman, nizere ko mwamwumvishe. Arashoboye cyangwa ntagashoboye tumubwire. Mumubwire akomerezaho. Cyangwa ati. Byari byose kubashoboye arashoboye. Ahubwo mumushyireho pressure. Oya kuba ashoboye twebwe turabizi kuko kugira ngo azaha nuko ashoboye nta muntu udashoboye uzigeruza mwebwe ahubwo bo batubwire mutubwire urumva arabibona no gute akomeze cyangwa muri zo 14 zisigaye ajye gushaka imindimo ariko nimba nashoboye mushyireho pressure umbwire ati ngenda ashaka indirimbo buri kwezi ubwo ngubwo nawe tubibwira sasa ya amazina asanzwe niswe umubyeyi wanjye ni Mugisha Prince ayo nkoresha nk'akazi ahantu hose the nature right on monarchy the nature the natire natirere bitwaye iki se kubera iki mana ko kazina kubera iki ako kazina impamvu nuko njyewe mu mutwe wanjye nyine ibintu byose imana yaremye ni byiza so ibintu byose imana yaremye kuri njyewe nyine ni ibintu natire ni ibintu natire so nabonye ari ibintu byiza ikindi ni umwihariko ikintu kiri natira ni umwihariko w'umuntu ndasuye n'isibyo zina nagiye ngo ngaragaze umwihariko wanjye n'abandi bahanzi ubu se nta kintu ujya wemera ko imana yaremye kitari cyiza kitari natirere nta na kimwe ubu nta ubu nk'iyo huye n'inzoka ntuvuga ati imana yayiremeye iki hari abavandimwe bayirya bro hari n'abazisenga Arabazisenga bazahirwa ni icyo nzi cyuhuye n'intara ati mana mana iki kintu ase ubona akanyama k'intara kataryo amanye sha ariko mba mbona uyitetse wayiteka amezi abiri mbogo mana ni mbogo ni idok ni ngaye baze intare kube intare rega mana buri iri mu bisimba bikoresha imbaraga binakomeye ku buryo buri ishobora kuba ifite inyama ikomeye kurusha iyi mbogo uzarebe ariko reka nkwereke reka dukore kano kantu uzajye kuyihiga nzayiteka nese inzoka uza oya baburetse niyo yaba ari inyamaswa bayikugaburiye itabizi umva nkubwire oya nje niyo naba mbizi oya nje buriya nje kuntu meze nje nkunda inyama sibyo hari utabizi hano se noneho
nishimira nishimira kugira baburetse nishimira kugira experience yo kurya ikintu gishya kipfa kuba kitari mu nyica wamaze impungenge ukambwira ngo ikintu gihiye nta ndwara gitera nta n'urupfu gitera nicara nkarambya nyamasha anyway ari badukunda ariko imwe muzadukwita nka surprise mutwohereze nk'inyama mu kiganiro tuzazirye anyway twikomereze abantu tuzazimena se azagaragona cyangwa ngo sinarya mu kiganiro nzireba kugira ngo reka twiyakirire umuvandimwe yitwa de turi ku izina rya nyina ati ni ibintu byose Imana yaremye biri na tilere ariko se duhere inyuma ukiri prince utaraba the nature umva kuzaba umuhanzi None se ubwaki Hari plans nyine hari nari ndi muri zampanga zazindi na zazindi wanze kuvugira hano okay nuko ngo nakinaga umupira so numvaga ko nzaba umukinnyi akinaga kuri kangaye imana akinaga kuri gatandatu n'umunani akora imwe na imwe bakanshira mu mpande nyine ya nabaga nabyutse fresh ubundi abakinnyi bakinaho ntabwo babazi kwiruka bihagije baba ari abatekinisi ndabivuga kuko nanjye ariho nakinaga shanye ububasha cyubasha kepe na nubu ariko ndacyakabasha nuko igihanye iminota 15 sha nagitaye so prince urugendo rw'umuziki rero reka bari naho duhita twigira byaje gute kuvuga ngo ewa nazampano zindi ngiye kuzikatira nyoboke inzira nuko ngo ukuntu byaje nyina ukuntu uri gukoropa uri muri udugutyo n'abatipe none usubiramo indi ndirimbo z'abantu nyine uzisubiramo uzisimba bakagenda bakumva nyine bakaba ati bro ariko ibi bintu wazagerageje ukagenda ukiyumva basi muri studio ukiyumva so nge nakundaga kuririmba byatari nyine na kera nubwo nakinaga umupira ko nakundaga kuririmba n'abantu babizi nyine nagiye niga ku mashuri nahoranaga kuteri kabisa ugiye nari mu ishuri wumva akazi kigeze no muri class wabaga uzifite so abajene nyine barambira ati bro bino bintu wabikora uzagende wiyumve indirimbo ya mbere nyine ari ukwiyumva none iyo ngiyo niyumvaga yitwa copy abantu barambira ati turashize kuko se hiti uri kwiyumva bikize ariko ntago nyine nari ntago nari ndi tayari nyamara bitigeze n'abahiti nyamara abantu barayizi ushatse wadukubita akantu gatoya yabuti ni ibibazo mani byambayeho byatanze ni true story aya kandambika indirimbo ubundi zanye nyinshi abari true story yabaho ati narihirinze bihagije ngo ndebe ko yakwemera tukibanira nyamara we akanyangira ngo nta kofi nakoze kandi njye nako ntagize nakoze ibishoboka ndamuherekeza nkanamuganiriza ngo mwereke urwo mukunda ese ni kurapa ntubigute ese ni soshomola wayasi ese ni shanbrizi menya remerodi njye ndamuhamagara kamupa ese mesa kanjye sini nta mpamvu yo guforosa njye nkuyeho kopi nashaka kurangiriza kuri ako kantu ndabizi ko abantu bayizi ariko washakaga se kuki utashaka kumeza hari ukuntu abantu baba barafashe nk'akantu gato cyane mu ndirimbo ako ngako kaba ariko nyine ari kiri ariyo erega muri iyo ndirimbo yose ibifite ka kandi gatuma abantu bayimenya ako avuze n'ubundi ni carlos carlos nicyo kintu nitaho cyane okay biba byoroshye cyanze cyane ntabwo uribuze kubura uribuka umunsi wa mbere ujya muri studio umunsi wa mbere njye stunda wibuka cyane kabisa iyo image uburyo wari umeze muri studio iyo man ntabwo byari byoroshye ubundi nawe ntahantu aharaje uraraye mukora iki waraye kuri studio mu ntebe byagenze gute utegereje producer tuvuge yaguhaye wenda saa moya z'umugoroba burinda bucya utarinjira yaguhaye saa kumi n'imwe z'umugoroba
urahara then ewana ndaza saa 11 mubura call wape dafata yambita niryamira mu ntebe kabisa buracye uramutegereza giye buze se mu gitondo yarahabyukiye yarahageze kwango yaje isaha saa 5 ya saa 5 nibwo twatangiye record. Okay. Gusoro gifite umwuka mahani ndiyo. Kwera ko numvaga ntari butahe. Udakoze cyakuzanye. Cyakuzanye. Okay. And then nandwo yigeza we abimenya ko naharaye. Okay. Agwe yarazi ko nawe imuhahuriye. Yeah, okay. Yarazi nyine navuye ku bintu ubwo natashye. Then ndi bugaruke. Ndabati wapi? Kuko ntago nari kuzongera kubona undi munsi nyine ngiye. Wo kujyayo. Okay. Ni imvune z'abahanzi. Mama mugomba rega kubica. Hari muhe mwaka mahani. Ubwo ngubwo ngaho hari muri indirimbo naya prodinze 2017 ariko nayo narayikoze hari yashize umwaka umwe yikoze ubwo ni 2016 nyine yaba byoroshye zari zikirihora. Okay, reka reka noneho twimanukire udufitiye iki gishya nuko ngo indirimbo ifite nshyashya yitwa mumbere hehe mumbere mu mindani mu mutima ahantu hibanga nyine utamenye nawe aburetse arabajene wanje ejo bundi basoye indirimbo ashara tuma brother bavuga ngo nene biri mu nzu nene ukoresha ari mu nzu amata by fitana social mura nawe ni hariya wari nawe ni mumbere nago riho naririmbye eh ati bavuga ko naririmbye ni story y'umukobwa so ibaze nimba nyine ibintu ahantu hibanga umuntu ashobora gushyira ikintu ari mu bwonko cyangwa iki we rero ni mu mbere mu mutima tu na mu baby nandi kubwira nyine oya baburetse araducabiranye ducabiranyamane ubwo se hajemo umukobwa haje mibanga ngo mu mutima okay yidutangira story yayo kwanza uvuge ngo tubanze tuyitegumbisha abantu tuyere tubantu bayirebe noneho nabo babone icyo bayikubaza eh kugira ngo si fresh bayi noneho bayitege ugutwi n'amaso yaba kuri video yaba kuri audio yayo ubwo umuntu ufite icyo ikibazo cy'amatsiko cyane bari n'ikintu ushaka kumubaza kiwe bwite turacyamufite reka turebe iyo ndirimbo duhite tugaruka dukomeza. Yes, twigarukira tumeze neza cyane nizere ko indirimbo muyirebye nizere ko uyumvishe ya story yayo nyine aho utasobanukiwe umusore turacyamufite hano ariko mfite video nziza bro man ari ukuntu burya tujye tunashima abantu ntago niba yaje hasi ngombwa ngo tumubaze gusa reka tunashime reka tunabashime audio yakozwe nande audio no musaza bita Evidex much respect Evi ni okay ni Evi Evidex video ni Oscar Dos Big Team Big Team team amaze urabashimiye cyane wana na much respect byatari na akazi keza bose bakoze ubwo nyine nizere ko n'ubutamuzakora ibindi birenze cyane feedback meze gute kuri indirimbo feedback kuri video kuri nta feedback nimwe ndabona mbi natutwa no ku ma comment warasomye ze twatubona twagurutse na baraza munatundinde please ni gutya gusa kabisa ni gutya gusa kandi ni courage yanje ni imbaraga byatari kuberako dasko move nyine uyituvuga ati cyokoze noneho nihaza ikindi kintu cyomba bikiye n'umuriro n'umuriro utubitse mu bwoba amatsiko ni yose buriya mu muziki nk'abanzi bakizamuka bakunze kugongwa n'ikintu cy'ubushobozi izo mbogamizi kugeza uyu munsi wowe ntabwo icyo kintu kiri kugukubita hasi ufite onkri mbabwije ukuri narimaze amezi hafi atandatu nasohora indirimbo so kubera ko nanga ngiye gukora ibintu bibi byinshi yego kuko ngo nimba rero ibyiza nkeneye nta bushobozi bwabyo ntegereza okay ako nimba ibyiza nkeneye nabibazaniye hari abantu babiri inyuma turabishyira hanze vuba kabisa much respect hari abantu babiri inyuma vuba hari abantu babiri inyuma byahatari se wabashyire hanze hano bisaka exclusive ko nabirenze dukubite hano dutangire hano ubundi yari ari icyambere ugiye kwavugira turakubita rimwe kwageze
kabiri cyangwa oya eh eh dukwita ka exclusive man shire hanze man hari cyo bitwaye se hano ni kwirigara man kwirigara ikintu cyamenye ari ubwa mbere kiba kinafite umugisha mwinshi cyane man sitangiriro se ni Genesis man nabwo bataranyemerera muracyari ukuri wa muryango eh ati na ya support DC video isibe wowe eh we isibe oya ntago babikora ariko ni kuko niba bari no kubikora ni urukundo rw'umuziki bashimye impano yawe byanze bikunze ntibabikora yatera turabishyira hanze vuba cyane tuzana batumira uboneka kabisa bizaba ari dope bishyira hanze ibintu bye kumugaragaro kandi abashimiye kabisa oya niyo mutadutumira natwe tuzabatumira baza ni mutadutumira natwe tuzabatumira maze ndore maze nde nagari munadutumira tuzongera tubatumira ntacyo bitwaye ariko nyine ubwo nibyo gushima reka tuvuge ubu tugiye kukubona ubutitsa apana nyine ya mezi atandatu yongera guhita nta ndirimbo kandi ku bintu byiza kabisa ku bintu bya fresh harya ufite indirimbo zingahe kugeza ubu rena ngo ufite indirimbo eshanu izangiye gusa nenye yes future n'imwe hanyuma video zone ebyiri video zone ebyiri ngwino bagende bayirene nayo bakarebe bakameze fresh sana reka wenda tuite tunikome ariko mu nicare ariko nafite ibibazo nka bibiri by'amatsiko kugira ngo ahita tukwakwanya vuba vuba nanjye ndaye muri message kuko ndabona ari nyinshi kabisa ni muri izo ndirimbo eshanu bavuze kukunda kwandika true story ni ihe ndirimbo wanditse ivuga kuri wowe iyo nkuru yariye wowe nkawe wowe yawe yanje yego yanje iyo ndirimbo yitwa mama yitwa mama ariko iracyari audio tuzabinoza buriya wenda man the last time ndabyibutse nakubwiye ko iyo ndirimbo ikeneye video ikeneye video ikindi uyu munsi wicaye hano no mu bantu bari kutureba harimo abakobwa bane hagize umukobwa ugusabira urukundo kuri televiziyo nyuma mugahura ukabona ni sawa wabyakira gute ibyo bintu ntuzane ngo sinamuhakanira utangira itamu barazana ibintu mpereye aho wenda uri singo cyangwa uri singo si ibyo si dushaka kubimenya anyway njye ndi na singo kabisa okay ye mwabyumvise ari singo kabisa nubwo mbisha ariko ubi akana na nyomoze dore ndi kuri kamo okay ariko ndimo ndasacinga nyine ubu ngubu ari ukuntu uri gutera imibare bare are makumyabiri n'umwe ntiri hafi se makumyabiri n'umwe iri hafi cyangwa ibi muri universeri reka twigendere twatubwiye ati sarindi erwa aho bita igitega ndamukiriza uwo mutimire aturashoboye video ni nziza cyane ubwo ngo ni erwa ari Burundi uyu ngo yatubwiye ati mwiriwe neza uwo mutipe ni neza kabisa arashoboye cyane ahubwo nakomerezaho kandi Imana ikomeze imuhe imbaraga imwongerere n'ubumenyi ariko araseka amasara agaseseka pe tubakurikiye gatandatu kuri gatanu ni Irena Gisagara acyari no gutayipinga icyo nzi cyo nari gutayipinga ndakubikeka urakoze cyane Irena ingwe ati ewana uwo mujama afite impano kabisa kuraje mumbarize iki kibazo igisubizo kiri inyuma ntukimusomire kiri muri bracket dufite indege imwe ijyamo ibiro ijana noneho dufite abapapa babiri bari Argentine bashaka kujya Vatikani buri mupapa afite ibiro 50 n'umupiloti afite ibiro 50 babigenza gute ngo bambuke bave aho bari bagere Vatikani buretse iki kibazo kigira giti gisubiremo reka ngisubiremo sibyo eh indege imwe ijyamo ibiro ijana ijana imwe noneho dufite abapapa babiri bari Argentine bashaka kujya Vatikani buri mupapa afite ibiro 50 n'umupilote afite ibiro 50 babigenza gute kugira ngo bambuke bave aho bari bagere Vatikani kandi bari he
bari muri Argentine. Eh Argentine. Bande mwarakurangije. Sha kime yitwa Kimenye. Umutipe yitwa Kimenye. Kime waretse. Igisubizo sinakibonye mwaretse nkaza gusubira. Nangire kaninjire mwirusha. Nta kibazo wigo. Niyemeye nka se. Eh arakugoye cyane. Kimenye hari ibintu nyine aba mubisemo. Bintu bya tekereza. Denecha emera yamanika watindatsinzwe. Brad. Nago yabasha kugisubiza kimwe. Reka nkisubize. Ndagisubiza gutya ntiriwe njya ku rundi ngiye nasubizaga cyo. Rimwe. Gisubize vuba batwikomereze. Ntaba papa babiri babaho. Nice one. Ntaba papa babiri babaho. Ntabo. Asubuga kugasubiza. Nari nkaza. Ntabwiwe. Ntaba papa umwe. Ntago babaho, eh? Uyu bwa tubwiye ati nitwa Eric ndahabaye ndabaza uwo muvandimwe umuhanzikazi mu Rwanda yifuje gukunda ninde ku buryo n'ubu yamuhitamo umustari w'umuhungu akamubera nk'umukunzi. Ninde mu bastari kazi wabona wakubera umugore cyangwa se icyo ni icyambere. Hanyuma unatubwira umustari w'umuhungu ufana mu Rwanda. Wigo. Nuko ngo mu bakobwa ubona bati iki ni cyo kinagita amago wallahi. Avuga ati nineza. Ati nineza. Nige rero ari nabana bakizamuka batanazwe ntari bimutwikira nabo kagukoma tuba tubazi we tubwire ntari agasigira ngo hari iribi hari irize aka bakoga bo mu Rwanda ni beza bose aya reka gushyira mu bwenge bwinshi oya yakubajije umwe waba muswa yakubajije umwe e blood umwe se ko byamvuna ntari okay vuga babiri Reka mvuge bane hu. Oya. Umwe ako kuki mubishyira miniyaga umwe. Umwe si ubuko ko. Se bane ushaka kugira abantu abagore bane. Harya ari wa mutipe umugani twagabu dumurasi. Ndakubwiza ukuri ko ako aze kugira Instagram ngende ahita nkamwoherereza. Ndahita mukora ndabana bitekereza. Cyangwa uracyari crush wawe ugiye kuvuga. Okay vuga crush ugiye buze ufite mu buzima. Umuntu uvuga ati erega n'ubundi still ni ahandi ntago bigiye kuba byo. Ariko hari ureyo ko. Se bigiye kwa byo. Marina rwose hanyuma mu star ufana uri ya nyina mu mago nyina ubona byagenda mu star mfana umuhungu mu star mfana umuhungu aba jizi mfana benshi mana ntago nakubeshye ntago ambeshye iterwa n'impamvu ni benshi byatari naba tudakora ibintu bimwe mfana ish Kevin my brother respect kabisa ararinze nyine tu Okay. Nanae ateye ubwoba. Ni benshi byatari. Okay. Ati uwo mutipe bamwita nde yitwa Denacha bwo nago twatangiranye ati nishimye ndi kabarondo rukozi cyane kabarondo arazi kabarondo se. Abita za rusera hirya yo ngiyo. Ati ndabakunda cyane arashoboye kabisa nakomereza ho yes. Ati mwiriwe neza Christian uwo musore aseka neza n'ukuri ndabakurikiye 5 kwa 5 rwose ndabakunda igete Kakiru. Ati ni Josiane ugarutse uwo mujama ndamwemera ahantu hitwa ku gatsitsino ajya hanyemeza tu aho hantu nshaka kuhamenya tubwira hariyo handangira ni Nyanza gatsitsino wallahi shahare harenze handi twagize gutya bracket mane harenze ati ewa ramubwire uwo musore ati courage kandi arashoboye gusa arabataje kutwatsa ese afite indirimbo zingahe yagusubije yatubwiye 5 uyu nguyu ati bro ararenza ahubwo yabagahe kera hose ni trésor ku gisozi turabemera cyane ati mbariza kuku ngo abona ajya gusa nande w'umustari sha cyakazo ahubwo we yambwira mubwira uwo bajya gusa mubwira uwo bajya gusa bo mu Rwanda se ku isi hose ati gushobora ko arashoboye byaba byiza dukoranye korabo komereza ho one mukanyira kubwira platforms ziwe nyine zo umusangeho ati ngo wow umva uwo muji aratwika urakoze cyane OG ati uwo mujama tumuhaye ikaze ni Alice Kicukiro urakoze cyane Alice ati nkuko bisanzwe ndahari yindaza kwisoma nyuma urakoze cyane Yes ati bona aranyemeje narinzi ko ari wowe ukizi gusa anyway uwo mujama courage ni kimenyo ari kubajije kibazo nyine aramutwika ya kamenye uri ya ntari reka dusoreze kuri abangaba ati
ati ahubwo mumvugiye akantu basore namukunze kabisa kandi nanje nibereye single pe ubwo ubwo rumpe urwo rurove kabisa igipase cyandanje kwiriga no tukibyibuka banzu zirangize reka mitoda ndagiye kurangiriza kuri iyi ngiye umubwira aho bahurira ubundi ibintu bigende neza ati wasanga tubaye ba pare ati shema mbwirira uwo mugumire ko ashoboye sha kandi akomeze nacika intege video yiwe n'amavuta urakoze cyane kuko reka bari nawe dusorezaho hanyuma rero ubwo igipase tuba tukigusize se twebwe noneho mbere yuko tukurekura babwira aho bakuri indirimbo ubabwire nawe nyine izo mbuga nkoranyambaga zawe aho bagukura yego ubundi kwitikiye akapera tugusezerere natwe thanks a lot anwa kuri no ndirimbo kuri YouTube channel kwandika The Nature Rwanda urahita umbona izanjye zose urahita uzibona yitwa Mumbere by The Nature urahita uyibona kabisa ndizera nta n'indi ndirimbo yitwa gutya mba nabanje kubireba okay ikindi izindi mbuga ni Instagram ndayikoresha nayo ni The Nature dot rwa okay urahita umbona hose ni The Nature Facebook is in the house in the nature. In the nature. Okay. Hanyuma we go. Ara kamesa afite tu. Yakinabira abantu show some love. Byambere kabisa. Show some love. Kuko ino video abarakaze. Katoroshye kabisa. Katoroshye please mon cher injire nyereke love and nanjye ndabaha ibintu kabisa udatuza. Nice one. So bakubita kapera dite tunakoreko. Tunasorezamo. Go baby don't worry. Ticho kunwa ni munanje girl so please baby come with me obune wawe nanje girl so nibushaka bendo fa baby bendo fa girl nibushaka bendo fa baby bendo fa ndabibona wafashwe girl ove kuri twa dute pe tukunyongesha namazi wamwe Ngenda guha furu tanka uraza kunyonga gusa hari cyo wanyweye Ya ubwo nyine nawe ntuzanyongesha umwana atanyweye Okay ni message yo muri ndirimbo Yeah then let's reka tukushimire bro Nabuta hakwirigara mana watambuka kadusa Ni karibu ni karibu hanyuma reka tuguherekeze dusigeme indirimbo mumbere ubundi tuhita tugaruka n'ukomeza n'irigara turi twika turagaruka n'undi mutumirwa we ni show turagaruka mu kanya ni Avenue 387